Ijambo gusohora rikoreshwa kenshi iyo umuntu asohoye ntabwo ari igikorwa cy'umubiri gusa ahubwo n'ubwonko nabwo bumvikira mu ruhare. Ubwonko ni nka computer ikomeye cyane igenzura umubiri. Ubwonko utanga ibimenyetso mu buryo bw'ubutumwa hagati y'ibice by'umubiri bitandukanye harimo n'imyanya ndangagitsina. Kandi burya igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina gishobora kuba gishingiye cyane ku marangamutima menshi, akaba ari nayo mpamvu hari igihe umuntu arira mu gihe cyangwa se nyine nyuma y'imibonano mpuzabitsina. Mu gihe umubiri wawe ukomeje gushimishwa, ubwonko naho haba haberamo ibikorwa byinshi. Hari ibiganiro hagati y'ubwonko n'imyanya ndangagitsina, harimo no kurekura imisemburo y'ingenzi cyane nka dopamine na oxytocin, imisemburo y'ingenzi irekurwa cyane muri iki gikorwa. Ndabasuje kandi mbahaye ikaze mu kiganiro Psychology for Better Life mukurikirana hano kuri M250 TV. Ni mu gace tubagezaho iby'ubuzima bw'imyororokere ndetse n'ibijyanye n'ishimisha mubiri cyangwa se sexual health. No mutwe wa none tugiye kurebera hamwe ibibera mu bwonko mu byiciro bitandukanye uhereye mu gihe cyo gutegurwa kugeza mu gihe cyo gusoza imibonano mpuzabitsina. Muri make ni ibibera mu bwonko mu gihe cyo gusohora cyangwa se nyine kurangiza, nk'uko ariyo nyito ikoreshwa na benshi. Njyewe wakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire psychologist. Mbahaye ikaze. Reka tubanze turebere hamwe ibibera mu bwonko mu gihe cyo gutegurwa. Nubwo ibintu biba bitaragera kure cyane, ubwonko n'umubiri byombi biba byatangiye gukora. Agace k'ubwonko kagenzura koherezanya amakuru hagati y'ubwonko n'imyanya ndangagitsina kitwa genital sensor cortex gatangira gukora. Hari inyigisho ya Panfield yitwa homunicolas ivuga ko umuntu wese agira umuntu muto mu bwonko bwe, aho insoro z'ubwonko zihurira n'umubiri wose. Mu bagore insoro z'ubwonko zitandukanye zirimo izishinzwe kugenzura igitsina nyababyeyi ndetse n'inyuma y'igitsina n'utundi duce duto duto dutandukanye. Mu gihe gito rero iyo bimwe mu bice by'imyanya ndangagitsina bishimishijwe icyarimwe bishobora guteza gusohora gukomeye cyane cyangwa se nyine kurangiza. Abagabo bo bashobora gusohora gusa binyuze mu gitsina cyabo, bivuze ko ibice byabo ndangagitsina byakurwa n'ibice bimwe by'ubwonko bike ugereranyije n'abagore. Kanoneho turebere hamwe iby'ubwonko bukora mu gihe cyo kongera ubushake cyangwa nyine ubushake muri rusange. Igihe ibikorwa byo gutegura bitangiye kwiyongera, igice cy'ubwonko cyitwa front medial lobe gifata uruhare rukomeye cyane ari nacyo kigenzura imyitwarire ishingiye ku gitsina. Abantu bafite ihungabana rishingiye ku buzima bubi n'izindi ndwara nka depression usanga babura ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, kubera ko nyine ibi byose hari aho bihuriye na kare agace ka frontal medial lobe. Ibitekerezo bitandukanye birimo imibonano mpuzabitsina yabayeho mbere cyangwa se inzozi zijyanye nabyo bishobora gutuma ubwonko buzamura ubushake. Aha rero niho ubwonko bushyira umwanya wihariye mbese ku bintu byerekana ko bishimishije bifite aho bihuriye n'imibonano mpuzabitsina, bikaba rero ari byo bituma umuntu arushaho kugira ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Bigenda gute rero mu gihe cyo gusohora? Mu gihe umuntu yegereje gusohora, ntabwo imyanya ndangagitsina yonyine ari ikora. Agace k'ubwonko kitwa cerebellum gashinzwe kugenzura uburyo umubiri utambuka cyangwa se wemyemo cyangwa se nyine unahagazemo gatangira kohereza ibimenyetso mu bindi bice by'umubiri nk'amaguru, ikibuno ndetse n'inda. Ibi byose bifasha mu gushyira amaraso mu myanya ndangagitsina bikazamo ibyiyumviro byiza, nk'uko benshi mwakoze imibonano mpuzabitsina mwabyumvishe. Ibice byinshi by'ubwonko birimo hypothalamus birakora cyane, noneho ibyishimo biterwa na oxytocin, uyu nawe akaba ari umusemburo uvugurwa bigizwemo uruhare na ya hypothalamus nari mbabwiye haruguru, bigenda byiyongera bigatuma habaho rero gukururana hagati y'umuntu n'uwo bakoranye imibonano yewe na nyuma y'imibonano, ari nayo mpamvu urukundo rurushaho kwiyongera kabone n'ubwo mwaba mutari gukora imibonano mpuzabitsina.
Ubwanyuma na nyuma rero reka turebe ibibera mu bwonko nyuma yo gusohora. Nyuma yo gusohora, sisteme y'ubwonko ishinzwe gutuma umubiri uruhuka itangira gukora. Hari kurwa umusemburo uzwi nka serotonine ituma umuntu agira ibyiyumviro byiza n'umunezero. Ngira ngo benshi mwakoze imibonano murabyumva cyane. Bya byishimo uba wumva ku ndondoro y'igikorwa bigirwa mu ruhare n'uyu musemburo. Ako kanya rero ubwonko gusubira mu buzima busanzwe kandi amarangamutima akomeza kwiyongera binyuze mu gukora cyane kwa oxytocine wa musemburo n'ubundi nawo uba wavubuwe ari nawo musemburo twita urukundo. Uyu musemburo ni nawo utuma abakundana bakomeza gukundana ndetse ye urukundo rukarushaho kwiyongera. Iyo oxytocine rero ituma haba gukomeza gukunda nyine hanyuma no gushyikirana hagati y'abakundana amaze gukora icyo gikorwa cyo guhuza imibiri. Ngayo nguko rero twareberaga hamwe ibibera mu bwonko mbere y'igikorwa cyangwa se mu gihe ndetse na nyuma yo gukora imibonano mpuzabitsina. Nimba wakunze ikiganiro kora like, kora subscribe kandi nimba utarayikora kugira ngo tujye tubana mu byo tubategurira byose ndetse ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Dufashe kandi gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze kwaguka. Hanyuma ufite ikibazo, inyunganizi, igitekerezo cyangwa se nyine ibyo wumva twazaganiraho ubutaha watwandikira muri comment. Ndabibutsa ko kandi tubahuza n'inzobere byaba mu by'imibanire cyangwa se ubuzima bwo mu mutwe muri rusange. Waba ukeneye kuvugana n'inzobere rero twandikire cyangwa se duhamagare unyuze kuri adresse tuba twatanze. Hanyuma rero njye wabibakusanyije ndetse wanabibagezagaho ndi Muhire psychologist. Nakutabukira ikiganiro.